Muhanga polisi y'igihugu yataye muri yombi Ntaganzwa ukekwaho kwica umugore we. Nibyo koko nkuko iyi nkuru tuyikesha igihe.com nk'amakuru yize waba yacukumbuwe. Ku munsi w'ejo rero tariki ya 12 polisi y'u Rwanda ishami rya Muhanga yataye muri yombi umugabo witwa Ntaganzwa Emmanuel wo mu mudugudu wa Rugarama akagari ka Gifumba umurenge wa Nyamabuye ukekwaho kwica uwari umugore we agasiga umurambo mu cyumba. Ni nyuma y'igihe kirenga ibyumweru bitatu inzego z'umutekano zirimo polisi n'ubugenzacyaha zishakisha uyu mugabo ukurikiranweho icyaha cyo kwica umugore we witwa Mukashyaka Natali w'imyaka 38 ariko zitari zamubona. Mu ijoro rishyira kuri uyu wa 12 ugushyingo 2024 ahagana saa 7 z'ijoro nibwo umuturage yatabaje irondo rya na polisi y'u Rwanda ko abonye Ntaganzwa Emmanuel ahitwa i Remera ari nayo yabaye intandaro y'ifatwa rye. Amakuru avuga ko ngo yaje kuri moto ashaka kwinjira mu rugo rw'umugore bakeka ko ari inshorekeye maze uwamubonye atabaza irondo ndetse ahamagara na polisi mu nzu y'umugore we bikekwa ko yari inshorekeye bigakekwa ko yahoraga aza muri ino nzu ndetse akazinduka asubira kwihisha. Umunyamabanga w'ibikorwa w'umurenge wa Nyamabuye Nshimiyimana Jean Claude yemeye koko Ntaganzwa yafashwe bigizwemo uruhare n'abaturage bagize amakenga yuko moto yahoraga iza buri gicuku. Yagize ati Ntaganzwa yakekwagaho urupfu rw'umugore we Mukashyaka Natali kuko kuva yapfa we ntiyongeye kugaragara. Urumva ko rero hakurikiyeho kumushakisha nibwo muri iri joro ahagana saa 7:15 nibwo yafatiwe mu kagari ka Gifumba umudugudu wa Rugarama ahita ashyikirizwa ribu. Gitifu Nshimiyimana yavuze ko Ntaganzwa yafashwe ataragera aho yerekezaga neza ariko bakaba biteze ko ibizava mu iperereza bizagaragaza abo bakoranaga muri iki gihe cyose yari yihishe. Ntaganzwa Emmanuel bikekwa ko yasize yishe umugore we Mukashyaka Natali tariki ya 20/2024 agasiga yoroshe umurambo n'abana akabahisha ko yapfuye akaba yakoraga muri farumasi iherereye mu mujyi wa Muhanga. Ni mu gihe uwo mugore bikekwa ko yishe bari bafitanye abana batatu ubu nyuma yo gufatwa akaba afungiye kuri ribu ishami rya Nyamabuye. Nibyo koko iyi nkuru irababaje kandi iteye agahinda aho uyu mugabo Emmanuel yifashe akajya kwica umugore we azize ko ashobora kuba yari afite indi nshoreke yajyaga ajya kureba buri joro. Urumva amwishe ndetse amwishe amusiganye n'abana batatu abo bana batatu ese bagiye kuba bande abo bana batatu bagiye kuba abande babayeho bate. Ibi ni ibibazo bikomeje kuba mu miryango hirya no hino ndetse bitewe no kutumvikana hagati y'imiryango yombi. Rero munyemerere nkomeze mbasangize inkuru zigiye zitandukanye aho muri kumwe na P wanyu nk'uko nababwiye ngo nzajya mbagezaho inkuru zicicikana ku mbuga nkoranyambaga ku binyamakuru bigiye bitandukanye kandi amakuru yizewe afite ishakiro ryizewe. Munyemerere rero nkomeze mbasangize byinshi bigiye bitandukanye mbasangize iyi nkuru ndetse nawe aho uri hose ushobora kuba wasesengura ndetse ukabasha kumva uko iki kibazo giteye. Ese uri baza ngo uyu mugabo nafatwa cyase nahamwa n'iki cyaha azahanishwa iki gihano ese azafungwa ese abasaba basigaye abana batoya bazasigara ari abande uko nyina yitabye Imana ndetse se akaba atawe muri yombi n'inzego zibishinzwe ese ibi byose biravugwaho bite ibi bizagarukira hehe.
nuko umuntu nyirizina abakwiye kuba yakibaza ese ibyo ndi gukora umuryango wanjye uzabahute, ese ibi byose bizakorwa bite, ibi byose bizasigara bivugwa ki, inkuru izasigara ku musozi zasigara ari yihe. Niyo mpamvu rero tuba tubacukumburira aya makuru kugira ngo tubashe kuba twaye basangiza, kugira ngo mubashe kuba mwakigiraho ndetse bibabe isomo ndetse mube. Niba utarakora subscribe rero turagusaba ngo ukore subscribe, niba utari wa menya amakuru ndetse nishakira ugize kuri Buganza TV F1 Rwa TV, nuko wajya ukora subscribe ndetse ukibuka gukanda like. Hejuru hari ahantu kuri subscribe cyangwa ahantu handitse sabone ku bakoresha ururimi rw'igifaransa, ahanditse notification cyangwa se hejuru ku kazogera ugakanda all notification, kugira ngo buri nkuru tujye dushyiraho ijye ibagereraho ku gihe ndetse ibagereho ku buryo bwizewe. Munyemere rero ducumbikira hangaha, mwari kumwe na P wanyu nakagaruka, turakomeza tubagezeho n'izindi nkuru zigezweho n'izindi nkuru hirya no hino mu karere ka Rwamagana, mu murenge ugiye tandukanye ndetse no mu gihugu hose. Ciao, ciao, Istra Vista.